Izo nkanda nyine haba nk'inshuti zanjye zikamfasha nyine nkabona ibyo kurya ntaribi. Hano ku muhanda hari inshuti zawe ugira ziba ku muhanda se? Yego zirahari. Njye mba numva nacuruza pe. Wacuruza nk'iki? Mbonye nk'igishoro wenda narangura amaji, biswi, nanjye nkagira uko nakiteza imbere, nanjye nkakora ubuzima ntaribi. Ukajya wicururiza hano ku muhanda? Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Kigali Chronicles, ni umukobwa wanyu Ange. Hanyuma uyu munsi twagarutse ku muhanda kureba ubuzima bw'abantu batuye nyine muri iyi si. Ku muhanda tugenda abantu nyine bafite ubuzima butandukanye, tugenda tubaganiriza twumva itandukaniro ry'ubuzima bw'umwe n'ubuzima bw'undi, kuko ntabwo twese tubaho nyine mu buzima bumwe. So uyu munsi rero twahuye n'umukobwa mwiza yitwa Delphine. Munkurikire tujye kumva na story y'ubuzima bwe uko abayeho, so stay tuned. Come. Uratangira utwibwira, tubwira amazina yawe. Nitwa Nyirambashimana Delphine. Gerageza kuvuga cyane kugira ngo abantu baze kukumva. Nitwa Nyirambashimana Delphine, nkaba ntuye Kimisagara. Nkaba nyine nta kintu nkora. Nta kazi ufite? Yes. None se ubaho gute mu buzima bwa buri munsi? Kurya, like wirirwa mu rugo? Nyine izo nkanda nyine haba nk'inshuti zanjye zikamfasha nyine nkabona ibyo kurya ntaribi. Hano ku muhanda hari inshuti zawe ugira ziba ku muhanda se? Yego zirahari. Ni nka zingahe ugereranyije? 4. Ufite inshuti 4 ziba hano ku muhanda, inshuti zawe. Ubu ngubu uzi nyine ubuzima babayemo n'ukuntu. Yego mba mbuzi. None se ni izihe mbogamizi ugira nyine nk'umukobwa uba aho ngaho Kimisagara, niko wambwiye? Udafite akazi, ukaba wirirwa hano ku muhanda, se ntabwo bajya bagufata nka marine nawe? Nanjye nyine bamfata nka marine, bikaba ngombwa yuko bo banjyana kumfunga, ariko numva ko mbonye nk'igishoro nanjye nkagira icyo nkora, nta kibazo nagira. Hari igihe bajya bagusanga ku muhanda bakagufunga nyine nka marine. Bamaze kugufunga kangahe? 4. 4 kose uri ku muhanda bakaza bagahita bakujyana? Yego. None se ufite umwana? Yego ndamufite. Murabana ahantu base? Oya ntabwo tubana. Umwana afite imyaka ingahe? Afite imyaka 2. Afite imyaka 2? Ko watandukanye n'umwana wawe akiri mutoya? Bwari ubuzima bwari bumbanye bubi, kuko nta kuntu ari kubwirirwa ngo nawe ajye abwirirwa turi kumwe. Umwana wawe se aba hehe? Namujyanye mu rugo, ariko mu rugo ntabwo baba mu Rwanda, bagiye Tanzania. Iwanyu bagiye Tanzania? Ni papa wawe na mama wawe bose bagiye Tanzania? Batwara n'umwana wawe? Yego. Bagiye ryari? Hashize nk'amezi 3 bagiye. Watandukanye n'umwana wawe bagiye kugenda se cyangwa Yanjye naramujyanye, ndangije ndabahamagara bambwira yuko batakiri mu Rwanda, ko bagiye nta kibazo. Wamujyanye angana gute? Amujyanye afite umwaka n'amezi 8, yujuje 2 ejo bundi. Wamujyanye akiri muto cyane, ariko kuko kugira ngo abwirirwe was better to kumujyana iwanyu. None se kuki wamujyanye iwanyu ukigarukira kwibana i Kigali? Iwanyu ni muri Kigali? Nawe ukavukira ari i Kigali, ariko nyine numvaga nanjye naza kuhaba. Wumvaga waza kuba i Kigali? Yego. Kavukire ni hehe? Rwamagana. Rwamagana dore ni na hafi. Umwana w'iburasirazuba. Yes. Iwanyu se bazagaruka, cyangwa nyine iwanyu bagiye kubayo, cyangwa bazagaruka? Bubatseyo bazabayo, ntabwo bazagaruka. Bagiye kubakayo. Ese uba wumva umwana wawe muzongera kubonana gute? Nari mfite gahunda yo kuzahamagara mu rugo nkababwira nyine, nkareba ko baza kundeba, ubundi nyine nanjye nkajya kureba umwana. Umwana wawe ni umukobwa, ni umuhungu? Ni umukobwa. Yari umukobwa. Wamwise nde? Iriza Nikita Lorene. Iriza Nikita Lorene. Papa we se aba hehe? Papa we aba mu majyepfo. Aba mu majyepfo? Yego. Hari ikintu se yajyaga agufasha utaramujyana? Ntabwo ari cyane nyine, byabaga ari gakeya, ariko nyuma yaho yahise abivamo na telefone ahita ayikuraho. Yabivuyemo na telefone ayikuraho, uramubura burundu. Ariko uri kuvuga gake, uraza kugerageza kugira ngo abantu baze kukumva, cyane mu busanzwe bivugira gakeya. Ntabwo nkunda gusakuza cyane, niyo mpamvu. Yego. None se Delphine, uba wumva ubonye igishoro wakora iki? Mba numva nacuruza pe. Wacuruza nk'iki? Mbonye nk'igishoro wenda narangura amaji, biswi, nanjye nkagira uko nakiteza imbere, nanjye nkakora ubuzima ntariho. Ukajya wicururiza hano ku muhanda? Aho ngaho byaba ari sawa. None se ukeneye nk'igishoro cy'amafaranga angahe kugira ngo ubitangire? Byaterwa n'ayo nabona, ariko wenda mbonye nka 20 cyangwa na 30 ntaribi natangira. 20 cyangwa 30 wayatangiza bizinesi ugacuruza? Yego, ibintu bitangira gakeya nyine bigakomeza bizamuka nabi. Mbese uba wumva ushaka kuzaba iki mu minsi iri imbere? Ushaka kuzaba iki? Bibaye byiza nyine ni uko njye nava mu buzima ndimo, ubundi nyine akiyitaho, nta bindi bintu byatanje. Wowe icyo upfa ni uko uva mu buzima urimo bwo kuba nta kazi ufite, udafite ibyo kurya, saa sita ujya ku muhanda ukirirwa aho nyine bisanzwe, ubwo buzima burangiye nta kibazo. Nta kibazo naba mfite. Nta kibazo na kimwe waba ufite? Ntacyo. None se ubu ngubu mfite nyine amatsiko, iyo wiriwe ku muhanda byibuza hari ukuntu bigenda nyine, ubigenza gute kugira ngo ubeho? Wenda hari nk'ukuntu nk'abantu bava nko guhaha bakakubwira ukabatwaza, bakaguha ibiceri, cyangwa se bikaba ngombwa ko ugenda usaba ibyo kurya, nta kibazo. Hari igihe bijya biba ngombwa ugasaba ibyo kurya? Yego. Barabiguha se? Hari ababiguha ariko hari n'ababikwima. Ku munsi nk'iyo wabonye, iyo wabonye abantu twaza benshi cyangwa abantu baguha, winjiza nk'amafaranga angahe? Ntabwo narenza nka 2. Kuko ntabwo biterwa n'ahantu nabwo aba ari kujya. Biterwa n'ahantu uwo muntu aba ari kujya. Yego. Bagenda baguha nk'amafaranga angahe ugereranyije iyo umuntu agutwaje? Wenda nko kuva hano kuri iki kiraro ukajya nko hirya mu Gasyata, ntabwo barenza nka 300. Cyangwa se wabimuvanira kwa Mutanga n'umuzanira hano kuri gare, naho ntabwo barenza 200 cyangwa 500. Ni uko nguko. Ku buryo bwira ukoreye nka 200 kabisa watwaje abantu. Yego. Wigeze kumbwira ko ufite inshuti zawe ziba hano ku muhanda, cyangwa bo bajya bita marine 4. Yego. Nese nimba ujya uganira n'izo nshuti zawe, wumva zihura n'izihe mbogamizi mu buzima bwabo bwo ku muhanda? Imbogamizi bagira ni uko baba badafite aho kuba, bakarwara nyine bakabura uwabitaho, nta mituweli bafite, bakabura nabo, hari igihe nabo babura ibyo kurya. Izo mbogamizi nazo nizo bahura nazo, ariko ikintu cya mbere ni ukubura aho kuba no kuba badafite ikintu bakora nyirizina ngo babone amafaranga yo guhaha ibyo kurya. None se umbwize ukuri, dufate urugero nk'izo nshuti zawe zose, impamvu ziba ku muhanda nuko zabuze aho ziba, cyangwa nuko zo zumva nyine ntacyo bizitwaye kuba zibera ku muhanda? Nyine haba harimo abafite ikibazo cy'aho kuba, ariko hari n'ababa bafite wenda kuba bishakira kubera mu muhanda gusa. Yego. Ibyo ari byo byose, nimba harimo abantu bashaka kwibera ku muhanda, hari ikintu cyiza byibuza uvuga uti iyo mba ku muhanda nyine ni byiza, ibi n'ibi n'ibi biraba, kandi mba mu rugo ntabwo byaba. Hari icyiza cyo kuba ku muhanda byibuza, ku buryo umuntu yavuga ngo ngiye nkunda kuba ku muhanda kubera ibi ngibi? Kuri njyewe mbona nta cyiza cyabyo, ariko wenda abandi bashobora kuba babona ari byiza, kuko hari uvuga ati njyewe navuye iwacu ngo tutabuze ibyo kurya, tutabuze iki, ari ukugira ngo nyine aze yibere mu muhanda, wenda akaba agira ikibazo cy'amafaranga, ubwo nyine akaba ashaka kuzajya akora ku mafaranga yiwe ku giti cye. So ku buryo umwana ava iwabo bafite ibintu byose, ariko akavuga akanigire ku muhanda njye nsaba banyihera amafaranga. Yego. Ubwo wowe urabishyigikira, uba wumva ari byiza? Oya, ntabwo aba ari byiza. None se buriya ikintu umuntu akeneye si ukurya no kwambara nyine bisanzwe byo mu rugo? Yego. Buriya amafaranga ni ngombwa, ubundi se hano ku muhanda babona amafaranga menshi? Kubera ko nyine barashakisha bakayabona make, ariko bakayabona. Ku buryo umwana bushobora kwira yakoreye nk'amafaranga angahe? Akabije wenda aba ari nka 3 cyangwa se na 2.5 mo gutyo. Yego. Mu nshuti zawe harimo abana b'abakobwa? Barimo. Bangahe? Ni 2. Ntabwo bo bajya bahura na kesi zo kubafata ku ngufu cyangwa? Oya, ntabwo babafata nyine, ariko nyine ahantu baba bagomba kurara bagomba kwitwararika. Ntabyo. Nta n'umwe urakubwira ko bamufashe? Ntawe. Iyo abikoze aba abishaka? Yego. Delphine, wakoze kunganiriza, sibyo? Nta kibazo. Humura, ntugire ikibazo, amafaranga uzayabona utangire bizinesi yawe ushaka gutangira, sibyo? Yego. Kandi uzakomeze uba umwana mwiza, ntuzaze ku muhanda nk'abo bose, sibyo? Yego. Kandi ujye ugabanya no kuza ku muhanda, polisi itazagufunga cyane bakageraho bakaguhezamo. Yego. Sibyo? Yego. Wakoze cyane rero. Yes. So guys, thank you for watching. Please subscribe to our channel, liking, please share for us, and thank you for watching. Love you.